Amarushanwa yabaye ari hano, ndetse hari n'igikorwa cyo gufasha ababana n'ubumuga. Hanyuma utubwiye ko uri n'umuyobozi. Iki gikorwa ubundi mbere na mbere igitekerezo cyavuye hehe kugira ngo mutekereze kuza gufasha abo bantu? Igitekerezo rero, kubera ko u Rwanda rw'ejo hazaza ruba rushingiye ku bakiri bato bazazamuka, twateguye gahunda yo gufasha abo ngabo bakiri batoya kugira ngo bazazamuke bafite icyizere cyabo cy'ejo, tubazamurira impano, ndetse tunafasha abo ngabo babana n'ubumuga kugira ngo babashe kugira icyizere cy'uko hari n'abandi babatekerezaho umunsi ku munsi. Ubundi ni iki mugiye kubafasha? Ni ibiki mugiye kubafashisha muri rusange? Hari uruhande rumwe rw'abafite impano. Bafite impano bo ni ukuzamura impano zabo mpaka hari aho nabo bigejeje. Iyo niyo ntego, ni nacyo twifuza ko byazakorwa. Ikindi, kuri abo ngabo babana n'ubumuga, uyu munsi twateguye ko dushobora kubafasha kuri gahunda yo kuba babona ibibatunga, ariko dufite gahunda yo kubasura tukamenya ibyo bakeneye, tukabasha kubafasha kubibona. Ni ibiki mubafashisha? Ko utangiye yenda nko ku byo kurya, ku myambaro, ubundi tunabafasha kuba aho baba haba ari heza, bakaba bafite aho kuba heza, ndetse n'ibikoresho bakenera mu rugo bibafasha mu bumuga baba bafite, bakabasha kubibona bitabagoye. Ni bangahe mufasha? Ababana n'ubumuga dufasha ubu ngubu dufite batandatu, ariko uyu munsi hagiye kwiyongeramo abandi babiri, ubwo baraba babaye umunani. Muzabafasha kugeza ryari? Ese ubundi ni ukubafasha gutya gusa ngo birangire, nta n'uburyo mubaremamo icyizere cyo kugira ngo nabo babashe gukora? Birarangirira aha ngaha wenda, nta mwuga muzabigisha cyangwa ikindi kintu cyatuma nabo ubwabo bifasha, ndetse bakazanafasha n'abandi? Ikintu cya mbere tubanza gukora ni ukubanza kubereka ko tubari hafi kurenza ibyo dushobora kubigisha. Ndetse ibyo ngibyo byo kubigisha nabyo twarabiteguye, tubigisha imyuga. Ni nayo mpamvu uyu munsi abo ngabo babiri mwumva tugiye kongeramo, bo bari mu mpano, bafite impano. Dushaka rero ko nabo kubafasha, iyo mpano yabo ikazagira ikintu ibamarira, ndetse ikazabasha no gufasha n'abandi. Ukomeje ku kintu cyiza cyane ati bafite n'impano. Tugenda tubibona, ababana n'ubumuga benshi bakaba abaririmbyi. Nibyo byaba bihuye n'iyi miziki turi kumva hano inyuma? Nibyo bihuye n'iyi miziki iri hano inyuma. Bihura bite rero? Ni ukuvuga ngo abo ngabo babiri dufite uyu munsi ni abaririmbyi bazi kuririmba.